Ese ujya utekereza ku rwungano ngogozi rwawe, appareil digestif? Ese kandi ujya utekereza ku buzima bwiza bw'urura runini n'urura rugufi byawe? Ese ujya ugira ibibazo byo kugugara, indigestion, kurya ibiryo bigahera mu nda, ukagubwa nabi umunsi wose, cyangwa se ukisanga ufite inda ifite ubunini utifuzaga, ugasanga uhora utekereza icyo wakora kugira ngo igabanuke? Imwe mu nzira zizewe zagufasha vuba vuba ni ukwita ku kugaburira udukoko duto duto cyane tuba mu mubiri wawe, by'umwihariko tuba mu nzira y'igogora. Buriya muri rusange mu nda y'umuntu habamo udukoko amamiliyoni n'amamiliyoni, gusa tumwe muri two ni twiza, utundi ni tubi. Muri iki kiganiro cyangwa muri iyi videwo twishimiye kubana namwe tubereka inzira 10 zo gusukura urwungano ngogozi, by'umwihariko amara. Unakora ibyatuma izo bagiteri nziza zororoka kurushaho. Ubaye uri mushya kuri iyi channel yacu, turakwibutsa gukanda subscribe, gukanda ku kazogera kugira ngo videwo z'ubutaha cyangwa se tukugezaho zijye ujye uzibonera ku gihe. Kanda like niba wishimiye kubana natwe muri iki kiganiro. Naho ubundi njyewe ndi Japhet Ntakirutimana. Ikintu cya mbere wakora ni ugukoresha ibyo kurya bikungahaye cyangwa bikize kuri fibre. Muri rusange ibi byo kurya bigira uruhare mu gutuma igogora rigenda neza. Si ibyo gusa, ni ibyo kurya byishimirwa cyane na bagiteri nziza zituye mu nzira yawe y'igogora. Ikindi kandi, umuntu ukunda gukoresha ibi byo kurya aba afite amahirwe menshi cyane yo kutabyimba inda, igabanuka ry'ibyuka mu nda ndetse n'ibinure byo ku nda bikagabanuka. Ibi byo kurya kandi biba bishobora kongera ubwinshi bwa bagiteri nziza uba ukeneye kugira ngo igogora rigende neza. Hari ibyo kurya byinshi rero bitandukanye twasangamo fibre, aha twabwira nk'imbuto zigiye zitandukanye, cyane cyane imineke, tungurusumu, igitunguru, imboga n'ibindi. Ku mwanya wa kabiri turahasanga inanasi. Uzumva umuntu akubwiye ati: "Iyo nagugaye nkunda gukoresha inanasi, ikibazo kigakemuka." Yego nibyo, inanasi izwiho kongera ubudahangarwa bw'umubiri, ikemura ariko kandi ibibazo byo kugugara mu nda. By'umwihariko ifite ikinyabutabire cyangwa se enzyme yitwa bromelain izagufasha mu igogora rya poroteyine, ibintu bikagenda neza. Ikintu cya gatatu twifuje kubabwira ni tungurusumu. Tungurusumu iyi imaze kubaka izina mu biribwa by'ingirakamaro cyane mu mubiri w'umuntu. Tuyigarutseho rero kubera uburyo yibitseho igipimo kiri hejuru cyane cya fibre, ikaba n'ibiryo byiza by'udukoko twiza dutuye mu nzira yawe y'igogora. Igira uruhare kandi mu buzima bwiza bw'ubwonko cyangwa se mu mikorere myiza y'ubwonko, imitemberere myiza y'amaraso n'ibindi. Ku mwanya wa kane turahasanga ikijyanye no kurya isukari nkeya cyangwa se kugabanya isukari wakoreshaga buri munsi. Tuzi ko mu mubiri wacu harimo udukoko tubi cyangwa se bagiteri mbi, akenshi zikunze kuba intandaro yo kudutera indwara. Utu dukoko rero dukunda kubeshwaho n'isukari. Iyo urya isukari nyinshi uba utwongerera amahirwe yo kubaho ndetse no kugutera indwara. Utu tuba intandaro y'igogora ritagenda neza. Ni ukuvuga ko kurya isukari nkeya aha bizadufasha kwicisha inzara twa dukoko tubi turi mu mubiri wawe, bityo udukoko twiza tugira uruhare mu igogora. dukore akazi katwo neza. Ku mwanya wa gatanu turahasanga ingingo ivuga kugabanya stress. Stress burya ishobora kuba nyirabayazana w'ibibazo by'igogora, inanirwa ry'umubiri wawe yo gusohora imyanda idakenewe mu mubiri. Mu mara yawe, stress ifite ubushobozi bwo kwica igipimo kiri hejuru cy'udukoko tw'ingenzi tugira uruhare mu igogora ry'ibyo twariye, bityo bigatuma igogora ritagenda neza. Imyitozo ngororamubiri, iyo ni icya gatandatu tugezeho. Imyitozo ngororamubiri iri mu byagufasha, iri mu byadufasha cyangwa mu bintu bidufasha kongera imigendekere myiza y'igogora. Aha ngaha siporo ukora burya igira uruhare runini mu gutuma bagiteri nziza zo mu mubiri wawe nazo zibaho neza. Igira uruhare kandi mu kwica udukoko tubi. Ubushakashatsi bwakozwe bugakorerwa ku babigize umwuga, bakora umwuga wo kwiruka cyangwa se abaterete, basanze inzira y'igogora cyangwa se appareil digestif yabo yibitseho udukoko twiza turi ku kigero cyo hejuru ugereranyije n'abadakora siporo. Murumva rero ko imyitozo ngororamubiri ari ingenzi. Tugeze ku mwanya wa karindwi. Ku mwanya wa karindwi baragusaba kugendera kure inyama itukura. Inyama itukura, uragirwa inama hano yo gukoresha inyama yera cyangwa se inkoko. Inyama itukura ubusanzwe ni udukoko tubi two mu mubiri turayikunda cyane, kuko iba yibitseho ibinure, kandi turiya dukoko natwo mu byo dukenera kugira ngo twororoke cyane harimo n'ibinure. Urumva ko rero mu gihe ukunda gukoresha inyama bizaba ngombwa ko twa dukoko tubi turi mu mubiri twororoka cyane, udukoko twiza dushinzwe gufasha mu igogora tubure ubushobozi, tugende dutakaza ubushobozi bwo gukora uko bikwiye. Ingingo ya munani cyangwa se icyo twababwira kuri nimero ya munani ni ugusinzira neza bihagije. Aha ngaha gusinzira neza bihagije baba bavuga umuntu mukuru nibura gusinzira amasaha 8 ku munsi. Icya cyenda twababwira abantu banywa itabi kureka itabi. Ubushakashatsi butandukanye bwakozwe bwerekanye ko uretse kuba itabi ryangiza utunyangingo tw'ibihaha n'inzira y'ubuhumekero muri rusange, hari n'ibyago byinshi ku barinywa byo kurwara udusebe mu gifu cyangwa se kwangirika kw'igifu ku banywi b'itabi. Aha rero urumva ko itabi naryo atari ryiza. Ku mwanya wa 10 turahasanga kurya umufa. Muri rusange umufa ni amazi yatogoshejwemo igihe kirekire cyane, amagufwa, ibinyabutabire bituriye igufa byashongeye cyane muri ayo mazi. Ni ibinyabutabire byashongeye cyane muri ayo mazi ni ingenzi cyane ku buzima bwiza bw'udukoko dutuye mu bura bwawe ndetse n'imikorere myiza y'urwungano ngogozi. Umufu ushobora kugufasha kurwanya kugugara no kumva ufite inda ibyimbye. Umufa kandi ugaragaramo byinshi mu binyabutabire nka glutamine, arginine. Ibi ni ibinyabutabire bigira uruhare runini cyane mu mikorere myiza y'urwungano ngogozi. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugishoreje aha ngaha, tubibutsa ko iyi ari channel ya YouTube izajya ibagezaho ibiganiro bitandukanye bivuga ku buzima n'indwara zitandukanye, tukagira inama kandi abafite uburwayi runaka butandukanye y'icyo bakora kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kugenda bumera neza. Tuributsa abantu bashyashya bageze kuri iyi channel ko bakora subscribe kugira ngo dukomeze ibiganiro dukora bigenda bibageraho ku gihe. Murakoze, naho gutaha.